Ricardo, folks. Attack. Someone ready. Man up and up for cash. Ubikorere unareba nano muri kamera. So umukubakizi nabo nazi imamu. Uwo mukoze ku kibuno karahaha. Ikibuno cyashobora kuzora no ku matayi mwarabibonye. Se wumvise ikintu cyose nabi afite ikibuno cyoroshye kimeze fishi. Buriya ari nka ngongonda ari ukuntu ari muzi y'igikore gukoresha filime nk'ukunda kujya kugura indaya. Buriya shati mpa kubwira ngo amafaranga wowe wahagurikira muri angahe. Nurugero nyine wenda mayi mayi we kugita ujya avuga ati yakandakuruye n'urugitu aho nahisamo abashati bagwa nshinje nayo nabona irayo wabona ntandayo uragurengeje bitanu narayiguze ya birindwi ndaje ubundi birindwi rwose ndamurara. Yes, reka nizere ko mumeze neza mwese mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye mu ntara nyinshi z'igihugu cyacu ndetse no mu mujyi wa Kigali. Tunyarukiranze igihugu cyacu tubasuhuza cyane kandi tunabashimira muri mwaka wa subscribe ino mwaka kugira ngo mujye mukurikirana ibiganiro bya NG Rwanda TV. Niba yabateguye bigiye bitandukanye twabwiye ko tuzatubaza na abasitari bagiye batandukanye. Uyu munsi twabazaniye umusitari aha ngaha aje kutumara impaka zigiye zitandukanye twibazaga rwaye ikaze uko uri umukaratika cyangwa uri mu cyatsi be ngawe gutama ese kirasu njyewe urwaye igihe ku munyaka ariko njyewe utangira umbaza ngo uri umukaratika koko njyewe igihe nabasobanuriye natangiye kuri wadori ndi sentire no muri wadori nkomezanyama ikiro shotokari ngo kuri shotokari njya kuri kungufu ngeze muri kungufu banyandikamo ese ubu basentire ntware muri kungufu muri sitire eshatu zitandukanye ariko se imigeri yanjye ku kanya ngo murayibagiwe kuri yutsu hari abantu bavuga ngo warashaje ntabwo gishoboye kuba watera iyo migeri njye nshobora kutayitera ariko mfite tekinike yayo ariga karate ntabwo ari agatuza kanini ese karate wayigiye karate wayigiye navuye muri kongo maze kwitaba karate bakomeye muri kongo batandatu ngeze igisenyi nkomeza shotokari njya kurwana n'undi mukaratika yari sentirima wa musanze nawe uwo mukaratika sentirima rumbona mukuzi ninjira muri shotokari mvuye muri shotokani njya muri kungufu bahita banguruta ntwari ubundi ntwari muri kungufu wakwica umuntu uvuga ntwari aba ari mbete ndetse ko twe dufite amabwiriza tugenderaho ntabwo ari ngombwa ko umuntu akwatatse hari imigeri kuri hari umugeri nashobora gukubita cyangwa hari ahantu mba nzi nashobora gukubita muri dojo nashobora guhita wita buriya hari ingumi bita rarasaramu ingumi bita rarasaramu bayikubita iyo ukubise umuntu hano gutya kuzamu ushobora guhita izo ngumi rero barazituje bayita rarasaramu buriya n'umugeri ushobora gukubita itanu umugeri bita rarasaramu ugahita wumva buriya kiro cyo no kubona dukunda kuba turi kumwe n'inshuro nyinshi buriya ujya unyitoza uri mubi cyane gushyira mwabi bashobora gukubita ahantu hari rero nanjye wampindukirana ahubwo ujya undinda abantu baba bashaka kwicokoza ushaka kunyita agatiri mu kabari buriya nakwangiriza akabari yose nakwangiriza akabari n'uri muri kontwari barimani nkamusaga muri kontwari nkamutsindagiramo indani muri kontwari
yakara umuntu ukubona akabona ufite igara bitoya cyangwa ngo waba ufite imbaraga nkeya cyangwa ngo uracumbagira ngo ntabwo ushobora kuba wakora ibyo bitendo nk'uko ubivuze. Icyo mbwira abantu buriya urebye musuzugura abantu mu muhanda ureba umuntu bitewe na sare na taye afite ntabwo uzi umukandara yawe ntabwo uzi tekinike ntushobora kumusatira ngewe hano turi mu muhanda ugashaka kumenyera cyangwa se ugashaka kumusuzugura ugakubita abantu nk'igihumbi abantu bakabigenderamo kubera agasuzugura. Icyo nabwira kimwe abantu ujye mukagusuzugura bari ujya mubona abantu mu muhanda bari kwigendera ntabwo uzi umuntu icyo yibitse nanjye ushobora kubibata kutuma mu kabari ugasanga wangirije ibintu byinshi cyane si wowe nkatwe abakarita kubera ikinyabupfura kugira disipurine ariko unyatatse byanga ntabwo nabwiriza ugomba gukwereka ko ndi metero nubwo waba uri umunyeshuri wanjye nkonge ndamwigisha washaka gushaka kumenyera imbere y'abanyeshuri utamwereka ko ndi umwarimu wawe ugafite akantu gato cyane ugatumushyira hasi gato cyane ari yaka ni muri ayo mashuri wagiye wiga wenda nk'umumetero wawe waba warakwigishije uzwi waba tuzi cyane cyangwa wari uwandi ufite izina rikomeye n'uwe waba waraciyeho wari umumetero abamitire banjye bose abamitire banjye benshi bari muri amerika hari uwo bita metero karingu hari wese hari uwo bita metero gi abarimu banjye banyigishije hariya twabaga mu nkambi ya Gihembe ariko bo bagize amahirwe bahita burira indege ngo banyurane bita metero karingu yagiye ari senteri ntware na duriyo ayo metero gi yari seyiseyi hariya mu karere ka Gicumbi so mu karere ka Gicumbi ntabwo utazi metero gi ntabwo utazi metero karingu hari abarimu hariya mu karere iwacu mu nkambi ya Gihembe ariko no ku rwego rw'akarere bari abantu bakomeye cyane wenda mu kanya muri videwo iza gutambuka mu kanya uraza kudukurira akantu aha ngaha abadukurikiye mu kiganiro cyacu baza kubereka ese yaka ni wa wundi wateraga ya migeri wa mugari za ngumi za nka turaza kubibereka mu ncamake mu kanya bakarateka buriya abanzi baranzi buri migeri yanjye ngewe bana bari umwotso ibana ni mayigeri ukizubaza gato shido no gukandagiye mu jisho kandi uzi ahantu ugomba gutuma agace kenshi njyewe ubundi ndakuyora ndabanza nkakuyora shido ibana shido yanjye iyo utageze hasi ubundi njyewe shido yanjye ijyana na bogisi ubyo nkuyoye shido nkagusha bogisi nziza cyane y'ijisho ubundi nkagukubita ndi kugukontorora utari kumureba neza ese iyo wanyweye icupa ko uzi ibyo bintu iyo wanyweye icupa ubasha gukontura gute ibyo bintu wize ko tuzi ko wenda umuntu yanyweye icupa asa nkaho ageze aho gatoya n'amahane akaze iyo nanyweye icupa narengeje rero ko nta ekiribure mba mfite kuko iyo nashyizemo nka tubiri two kunshyuka ahantu hariya ndagukosora kabisa bita n'abarimu ndagukosora rwose tekinike zanjye zose nzikurayo ariko iyo narengeje mu biti ngo umwe nkajyana nayo iyo umuntu wasinze ntazakubeshye nta tekinike bafite bogisi ukajyana nayo uzongera kubona ekiribure yo kugaruka baba bakuyobora wenda iyo umaze nk'iminsi itajya mu myitozo ko tuzi neza yuko akenshi uba wagiye mu biganiro mu mafilime wamaze iminsi yenda runaka utajya muri iyo myitozo ntabwo ugira ngo ubwo bagize ibyo wize yewe ntabwo ari imyitozo ahubwo njyewe bari gusubiramo imyitozo ndayifite ahubwo njyewe uri umusiporutifu iwanjye imyitozo yanjye ni ugusubiramo gusubiramo ibyo nize ni repetisiyo muri make ni siporo mu mubiri wanjye reka tukoze nk'umusitari wahuye na Shadibu kandi mu basitari bose twagiye tubona bagiye bakora ibiganiro wenda cyangwa ama interiviyu ni we mwaba mwarahuye na none ukanabasha no kumusetsa ukabasha no gukora ku kibuno cye ni izihe mbaraga wakoresheje cyane iki wakoresheje kugira ngo uhure na Shadibu nta mbaraga nakoresheje
kwa kuwa chisi. Nunza kuwa naruwa chisi. Ntabwo nari kumwe na Shema. Bitewe n'uko Musomati yari yaje aturutse United States azi ko ndi superstar. Aravuga ati ngerageze yakamwana muze na Shema. Nanjye ntwike mve muri Afurika nsubire United States ariko nakuza nkatwitwara. Rero Musomati aravuga ati yakamwana na Musitari aryoshye ikiganiro aryoshye inkuru. Musomati anuma wari muri mu rugo n'abo ku Gisozi yacyaza kumfata turagenda nguranisha. So ni ukubaka izina ntabwo nta zindi mpamvu. Uwo mukoze ku kibuno karahava. Iki kibuno cyashaka kugira ngo gikozora no ku matayi mwari abibonye. Se wumvise kino gato? Afite ikibuno cyoroshye kimeze fishi. Buriya ari nka ngombwa wenda ari ukuntu ari muzi igihugu gikora gukoresha filime nk'ukunda kujya kugura indaya. Buriya shati mpakubwiye ngo nk'amafaranga wowe wahagurikira muri angahe? Nurugero nyine wenda mpaye mpaye we ku giti cyangwa ati yakandakuboneye ubuntu bw'igituro aho nahisamo aho ushati bwagwa nshiyice nayo nabonaga irayo wabona ufite nk'ibihumbi ijana wabimuha ayakwatse ufite ijana ntabwo nayamu ayakwatse ufite ntabwo narenze bitanu gusa we ntabwo nyine ntabwo arenze angahe bitanu ntabwo yayafite akurana aho arayafite I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I sent for the system. I'm going to go to the MD Rwanda. Bozara pe kenge ukoloyo bozara makasi ukora mbula isonuka bozara kenge na bitumba na zoe bisabana kongo musaga na te bozara kaka miso bufungo la miso bota la musika musaga na nzoto te sono seki musaga na nzoto na yo ogo kende kali bela ya na simu
Kumba nzoto na yo malamu. Kengela nzoto na yo. Kito. Elengi. Jaka, bado, mreto kuchik. Magambo kono mba, Iyo ni ringara? Ni ringara. Warufuza ngu chimo chinyar gwanda? Ndafuse nguwa ya mkongo mara wana wali mkongo kwa mkongo mani. Iba na elindu mbili wawe. Nunga chini umu mbili wawe. Kula kukina n'umubiri wawe ukagendera uzala ikenge kuvanga ube maso ufungure ijisho murebe ku rukuta la musika kitoko na nina kabino fomu kiza na wapu urasana Yaka urakoze cyane ku kiganiro cyiza uduhaye mwari muri kumwe na MD TV Rwanda ikiganiro cyacu nakagaruka ciao ciao Tu vas faire des choses. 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 Tu vas faire des choses.